Vuba sitasiyo za lisansi zimwe zo mu mujyi wa Kigali zigomba gusenywa kuko aho zubatse hatujuje ibisabwa, ndetse mu gihe kiri imbere amabwiriza mashya agenga imyubakire ya sitasiyo za lisansi azavugururwa kugira ngo hacibwe akajagari kari muri iri shoramari. Ubu kubaka sitasiyo za lisansi ni rimwe mu ishoramari abantu bafite amafaranga bari kuyoboka ku bwinshi. Impamvu nuko baba bizeye inyungu kubera uburyo harimo amafaranga ajejeta. Byonyine ufite sitasiyo ya lisansi iyo ayikodesheje n'ikigo runaka abashobora kubona ibihumbi 10 by'idolari buri kwezi bitewe n'aho iherereye. Magingo ya rero hakomeje gukazwa ingamba zijyanye n'imyubakire ya za sitasiyo za lisansi, cyane cyane ko hirya no hino zabaye nk'aya maduka ya fanta n'amata bikonje. Hashize iminsi inzego zibishinzwe ziri mu bugenzuzi zireba ko iziri mu gihugu zubatswe mu buryo bujyanye n'igihe, zinagenzura icyakorwa kugira ngo iyubakwa rice mu mucyo. Ubugenzuzi bwo mu minsi ishize bwerekanye ko mu mujyi wa Kigali hari sitasiyo za lisansi 19 zigomba gusenywa kuko zitujuje ibisabwa, birimo nko kubangamira ibidukikije, izubatse mu bishanga, izihekeranye n'amasoko y'amazi ndetse n'ibindi. Ku ikubitiro 9 muri zo zahawe igihe ntarengwa cyo kuba zasenywe na bene zo. Ni iminsi 60 uhereye ku itariki ya 4 z'uku kwa 9. Izo sitasiyo zemejwe nyuma y'inama yahuje inzego zitandukanye n'abashoramari mu bijyanye no gucuruza ibikomoka kuri peteroli. Izigomba gusenywa ni sitasiyo ziri mu bice byo mu bishanga biherereye mu mujyi wa Kigali ahagiye gutunganywa. Ibi bishanga bigiye gutunganywa ni bitanu biri ku buso bwa hegitari 408 birimo icya Gikondo, icya Rwampara, icya Rugenge rw'Intare, icya Kibumba n'igishanga cya Nyabugogo. Buri gishanga kizajya kigira umwihariko wacyo bijyanye naho giherereye. Bigiye gukorwa neza mu mushinga watewe inkunga na banki y'isi uzatwara miliyoni 80 z'amadolari y'Amerika, ku buryo ibyo bishanga bizaba bimeze nk'uko icya Nyandungu kimeze. Sitasiyo ziri muri ibyo bishanga zigomba gusenywa harimo 3 za Engine, imwe iri kuri Poiruru n'izindi 2 ziri ku Giti cy'inyoni, harimo kandi za SP zirimo imwe iri Rwandex n'indi iri mu Rugunga. Harimo kandi imwe ya Rubisi iri ku Giti cy'inyoni, iyitwa Maxi iri ahazwi nka Poiruru hahoze Kawosh, Lake Petroleum iri ku muhanda ugana Rusororo, niyahoze yitwa Hashi iri ku Kinamba ugana